Wamanuwe cyangwa se uri mu gihe hari kuba imikino iza kuba iri kubera rimwe n'uno mukino w'ikipe ya Polisi bo bari ku ruhando mpuzamahanga. Twagira umukiza. Ni ukuvuga ngo kubanza guhindura izo mpinduramatwara. Attention, reka turebe Didier yinjira, nta offside yabaye. Reka turebe Didier, umupira uvuye hariya kwa Rutaga, passe nziza, uburangare bwa défense ya APR guhagarara nabi, ishinga ya Didier udatengushye cyane, passe ivuye kwa Rutaga Eric, ahita yerekana ko ari rutahizamu uri mu bihe byiza, kandi ku myaka ye imbere he ubona ko ari gutanga icyizere, ari muri mwe mu rutahizamu Abanyarwanda baza kuza kwitega mu myaka iri imbere. Akaba ari Mugisha Didier, umusore ukiri muto cyane ufunguye amazamu hakiri kare cyane ku ruhande rw'ikipe ya Polisi, nyuma yo guhagarara nabi kw'abadefanseri b'ikipe ya APR, ababwira ati: "Shambulia, shambulia." Mugisha Didier aterekamo. Twanye nabi, reka mbereke ko noneho aho ndi ni kapitani kandi ngomba kubemeza. Araje ataramukoresheje, Pierre Mari ahagaze, atera agapira na chip ukuguru kw'iburyo kuri deuxième poteau. Polisi 2, APR 0. What a game, what a decision, what a hype! Hejuru hejuru cyane Polisi. Ikipe ya Polisi ikaba ihinduye amateka kuri stade bwa mbere bakina yahindurirwa izina, ikaba ari Kigali Pele Stadium. Witwa Nshuti Dominique Savio unyuze muri ekipe ya APR arabwira ati: "Ndabazi." Abwira ikipe ya APR ati: "Amakosa mukoze reka tuyabakosoza." Igitego, passe nziza cyane hariya, arahindukira nk'umukinnyi mukuru, nk'umukinnyi ufite experience, kapitene, afata icyemezo, areba uburyo Pierre Mari yahagaze, Akram arababwira. Shundura rihungwa mu hindukiza ku nshuro ya mbere, APR 1, Polisi 2. Umukino wongera kugeza nkaho ugaruka inyuma cyane cyangwa se usubira rubisi, kubera ko ekipe ya APR isize igitego cya mbere, igitego navuga ko kigali ikipe ya APR muri uno mukino mbere ko igice cya mbere kirangira. Uno mukino ni umukino uri hejuru cyane, Olivier. Igitego rero kigali ikipe ya APR mu mukino biracyashoboka, umukino urafunguye, ibitego 2-1. Akaba ari Ishimwe Fiston utaragiriwe amahirwe yo kugira icyizere cyinshi cyane ngo abanzwemo mu kibuga ku ruhande rw'ikipe ya APR kuri Ben Musa, ariko yongeye kwiga. Uko byari bigenze ni umupira, ni passe transversale yari igiye kwa Ombolenga Fitina, akora contrôle, atera centre, Rihungu arasohoka. Kura gusohoka kwa Rihungu bitumye na Nshuti Innocent atanakina nura mupira uko iyo aguma mu izamu. Rihungu asohotse neza, Rihungu uvuga asohotse ngo neza. Iyo aguma mu izamu, Cyari Nshuti igitego. Innocent yashobora kuborosa Free header. agapira akaba cyahitego. Kura gusohoka bagasa n'abagongana hariya. Ari free wenyine, ari gutsinda. Yari kuba ari free, yari byashoboka ko ari ibindi. Ni ukuvuga ngo iriya timing ye yo gusohoka ibaye nziza ku isi, ituma uwitwa Nshuti Innocent adakina umupira. Passe transversale yarije kwa Ombolenga Fitina nziza cyane. Centre ze. Oya, ivuye ku ruhande rw'iburyo, uwitwa Oze agenda wenyine, défense izi ko barimo kurarira. Uwitwa Oze areba uko umuzamu Ishimwe Pierre Mario yasohotse, agahita amukubita chip, aramuroba kuri premier poteau. Polisi 3, APR 1. What a game, what a hype! Polisi hejuru hejuru cyane. Amateka yaramaze iminsi, imyaka 11 yose adakorwa, Polisi itabona intsinzi imbere ikipe ya APR nyuma y'imyaka 11. Ni icyemezo gifashwe n'umuntu aha, birasaba VAR, aha birasaba VAR, aha birasaba VAR. Bongere badusubirize inyuma kuri iyabivuze. Ni icyemezo gifashwe n'umuntu. Aha birasaba VAR, aha birasaba VAR, aha birasaba VAR. Bongere badusubirize inyuma kuri yabivuze. Ikipe ya Polisi ibonye amanota 3 yaheruka kubona mu mwaka wa 2012 imbere y'ikipe ya APR.